Imana ishimwe turishimye ko tugiye kwakira Kalifani numwe mu bahanzi bakoze muri zino campaign yaba iza amatora ku mukuru ku mwanya w'umukuru w'igihugu ndetse no ku badepute imvune zari zimeze gute mu gitondo muri bukora ahantu mukajya handi none kuri his excellence byo nibindi bindi mana abahanzi wenda rya yaruhukaga nakore kuri site imwe yego bose mbere na mbere byari bimeze bite ngiye ikintu cyantunguye sina Gerard na murebaga hari numutambukanye we na famiye ye abantu babakapobose wabo president yavuze ati mwabahanze ndabubahisha kubera ukuntu none ubu namwe mbakunze mwabana banjye mugomba kwicarana n'abakomeye kabisa situ yari hari babasore njye numva basajije abasore abakobwa metere ebyiri ubundi situ ni njye uburamo Nyonyine mu maboga ari nyine ni Justin nge uramo na babu. Ahubwo nge w'ikintu kimwe ngiye gushimira president nuko yitabira ubwo butumire. Ahubwo noneho ukuntu imvugo yo kugira ngo dutekereze ko avuga ibintu bijye mu ngiro. Ahubwo kugira ngo dutekereze ngo kukikana ka yavuzemo dutekereze ko nibura nabandi yabaye. Ese umuhanzi mugenzi wanjye yasabye ubutumire chairman yitabiri. Urumva njyewe na amafaranga yanjye nashoye mu mpano ngiye guhereza umuryango urumva rero icya mbere ntabwo natekerezaga amafaranga ahubwo natekerezaga ko impano yanjye iri bube iri y'umwimerere y'umwihariko nagabonye ayo message y'umutipe wandikiye umushuga dada aramubwira ati ngo none se ko wamuhaye amafaranga none wamuhaye amafaranga ntabwo yamuhaye The Choice Live. Ako brendere ukuna basemere ukuna musitara basanisha. Isoro cyo musitara kaise. Thank you. Hari kakano givuga ngo kwa isodinite. Ugasubiye. Ni ibyo bita ubwanwa wowe. Ureko ubwanjye wajya ngo uruzitiro rwirime. Nawe urabizi. Zabuzana ngo ngo. Inzozi ko ni inkura nzahita nubwo bro uri umustar bro merci beaucoup urabona ntenda gusa nka sake ko oya nta muntu usa na Kalifani cyangwa sake ni uri gusa nka Kalifani sake gusa na Kalifani si Tupac ahubwo uri ahubwo ajya gusa Tupac ajya gusa na Kalifani ufite igisage Tupac yari afite 040 sha Kalifani urasa neza nari muri aho ariko turaho nanjye nari mbere nari mbakumbuye Kalifani ikintu wambaye mu buryo bwose wambaye n'iki gihenze mbaye gihenze urasa ari ikintu kijya gihenda kurusha urukweto inkweto nizo zihenze iyi complete ikomplete irahenze ariko nyine urukweto ku muhungu nirwo rumugaragaza muri tunose utuntu ibintu bisanzwe mu maduka ariyo yose waduhari Sakare mani muri ko tayi duherukanye. Nonaha ndi kora icyamuri cyane Kigali. Umuhungura. Nari maze iminsi. Ndi mu muryango. Narakuzemo gake. Kalifani uzi ibintu amaze iminsi yibereyemo. Uri mu muryango. Ari kwamamaza. Umuryango wacu. Yego. Urumva nibyo yaramaze iminsi. Uharanira ubumwe, demokarasi n'amajyambere. Noneho wagendanaga na Marina ntabwo Marina yabura gusa. Hari akantu bavugaga ka Nyampinga. Irasling nayo yumvishe rimwe ikayonza. Ivuga gute Nyampinga. Oya cyangwa ivuga ngo ntabwo nibuka neza ariko ni ibintu by'umugore. Oya, ibintu by'umugore bakita basubiza ngo ndi Nyampinga, ngo mbere igihugu. Buri hantu hose bagiraga agakundi muriro gafite slang za. Agakundi muriro rero njyewe kanshimishije. Nako twahuriye Nyamasheke. Kagize gate, kavuze ngo iki? Ati kuri 15 inkoko niyo ngoma kuri 15 inkoko niyo ngoma muzatora ku gipfunsi urumva rero ejo byahise binawe inkoko niyo ngoma ejo inkoko ariyo ngoma hano ndumva ariko mfite n'ikimenyetso cy'uko twese turagafite na Brenda yaratoye bwa mbere we bazakozana gasi hari umuniga wanjye nasaza atagafite ndambwira bro dore nguriya hejuru kari
I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Abahanzi wenda rya yaruhukaga nakore kuri site imwe yego hose mbere na mbere ibintu twakoze dukunze urumva umuhanzi yagiye muri studio aririmba indirimbo ayitura umuryango n'ukuvuga ngo yari yiteguye no gukora inshingano zari zo zose zatuma ajya kuri site kwamamaza umuryango urumva rero na just ukora ibintu bye ntago yijujuta yego biba ari ibyo nyine kugitiki rwa ngo abaturage nibo ba mbere fans bakunda Carfani Marina abandi bahanzi natwe tubaha gaciro none byakwiyongeraho ko twese turi abanyamuryango rwa ngo twabitagaho kuruta uko twebwe twakwitaho hari igihe twageraga ahantu bwije tukaryama kandi turi buzinduke saa 10 n'imwe saa 10 usangaga twese twabyutse saa 10 n'imwe mwagombaga kumwese mwabyutse mwagiye ya urumva ni ikintu twakoraga twubashye kandi tunakunze kine turimo ndwe muri ahantu hamwe twafataga nka hoteli nyine bagendaga basettinga abahanzi ahantu hagiye hatandukanye so urumva twararaga muri hoteli urumva noneho ufite n'umwanya wo kuryama uruhuke ariko kavuga ati ngomba kuruhuka nashimishije bari abantu ya kabisa none ikintu rero cyari kiryoshye uyu mwaka nibwo nabonye uko abanyarwanda bakunda umuziki koko ariko none by'umwihariko bakunda umuryango bagakunda na cyamani uziko ari nkigahanga urukumva cyangwa nahandi na za bumbogo saa 9 abantu bari bageze kuri saa 8 saa 9 uri kuvuga gutyo saa 6 baraye bari peta za nijoro muri hundi uzakantu karembye babu abantu ko kandi tuba tureba snap ko abantu bantu kiri mu kabari bavuga mu kabari bakomereza direct kabisa ari umuntu uvuga ninjye kuryama birapfu noneho reka nkomereze ndaryama mvuye kureba umusasa nyaboneka rwose muzetura gukunda twarabikweretse n'uru by'umwihariko abahanzi yatugarutseho by'igahanga yabagarutseho nayo nimishyizemo bakatwongera nk'ibindi by'umweru biri byo kwamamaza kugira ngo poti komeze ase ubunago mugiye kubikumbura wa mugani situation mwari mwibereyemo mwirirwa mwamamaza muryoshye mumeze neza no no kuvuga ngo ikintu kirenze bari no kutwubakira ahantu nyine tugomba kwidagadurira kuko umusaza arari ibyo bona abanyarwanda bafite ibyishimo ariko noneho mbubakira ahantu bazajya bishima amastade za arena ahubwo ploti nibwo zigiye kubaho kandi ndatekereza yuko 24 hours zigiye kugaruka izi muzemera kuvumaza iminsi mu muryango wa sasa none sindi ndo kubihakana tugomba kongera tukenjenga kuko nabwo twabonye ko abanyarwanda koko hari ikindi kintu cy'ibyishimo dusigaye dufite ubumuntu bumwe urukundo turakundana pe kabisa ubu biragaragara hari mukiri kuri ibyo bintu by'urukundo rw'umuryango ndetse na chairman wawo cyangwa his excellence muri rusange hari umunyamakuru yanditse yitwa Osman Bisika akorera Minority Report yanditse ngo bad joke is that even if Jesus Christ was one of the candidates in Rwanda's presidential race he would not defeat Kagame niyo Yesu Christ no mu cyo gihugu
Aya uwo muntu yabeshye. Oya we ukuri yabivuze yavuze ati kuna abanyarwanda bakunda Kagame. Niyo Jesus yaza. Aga ari muhari ati Kagame ari gutsinda ye. Uzikintu president yahita akora. Kubera ukunda kunda Jesus igihe ati njye ngo babu wabonye wabonye ibyanjye Kingsley nawe ko yabipostinze abantu bajya muri comment baravuga ngo engwe ngo twakunye nti habara abantu bashaka kupingana abantu bamwe ngo ariko se kuri twe twanamwinginze ngo aze yiyamamaze ahubwo twashakaga ijana ntabwo tuzi ukuntu byageze mu rwego buriya 99 arahagije sha ntacyo atwaye kabisa araburaho nyine wenda kuko urareba nabo bakandida bandi nabo bafite famiye asaba umwanya aravuga ati nuko nge ndi muri FPL ariko reka ngende nyaboneka numve niba hari ibindi basanga ari ibindi bintu ageze aravuga ati ariko se mu mijambo reka ngira akantu nibarize rwose nawe turagukunda nk'umunyarwanda ntacyo bitwara ariko se akantu ngiye nshaka kugibwirire kugira ngo utore biryoshye nicyo kintu uzazana ni mihanda paradizo iri kugendiza ugiye gukora umuhanda Kigali Butare urwanda ni nka Singapore none se ni gari ya moshi ugiye gucishaho ibaze kwabuze nayo ikintu avuga kandi ndatekereza yuko umusaza bitewe n'uburyo twamushimishije agiye gukomeza dushimishe tujye guteta nk'abana kabisa noneho kubahanziho ni nk'ibiki utekereza ko bigiye gukorwa ku bahanzi bitewe n'uko bashimishije umusaza ikintu cya mbere umuhanzi agomba kubaho kuko umuhanzi ni umuntu ushobora kuririmba amahoro abantu bakayiyumvamo ni n'umuntu ushobora guteza imvururu cyane ibyo byigeze kugaragara kuri ba Bob Marley umuhanzi ni ikindi kintu kuko kugira ngo wicare utekereze ku magambo uri buririmbe wa mugani w'uriya muhanzi uvuye hano ndandambara nawe umubaje ati nkiriya ndirimbo wayikuye si iyo mpamvu yakubwiye ni Imana kuko ngo umuhanzi rero ni umuntu ukwiye kubaho simbivuze ngo nuko nyende umuhanzi ariko ni umuntu wa just uri prophet arahanura sometime rero ni umuntu president yaranabitweretseje yaraduhamagaye nimugora ngo mwari mumeze neza arambwira ati nyaboneka nize Imana wodo karfani uze kuba uhari hari ahantu intsinzi tugomba kuyisangira kuyibyina imiteja yavugaga ngo iki njyewe kusibura no sirimura katurebe ngo za rekode kabisa nize bisa odo karfani ega turebe hano gutya ubu iwanyu ntabwo batewe ishema nawe n'umusaza ati ndagutumiye urumva rero ko dore ngiyi bure nawe muri karitsiye bajya bagutumira ugashyira muri foto yawe ahubwo hariho na kode noneho muraho odo Nizeyimana Kalifani kode yakangahe yari iturutse kuri RPF Inkotanyi mwakoze kwemera ubutumire bw'umuryango bw'umunyamabanga mukuru umuryango wa RPF wa FPR Inkotanyi mu gikorwa cyo gukurikirana ibarura ry'amajwi y'amatora ya Perezida wa Repubulika twinumara twirire muzaze twitwaje iyi email na QR code mwinywe mwirire none mana we byari bimeze bite ngiye ikintu cyanungwe sina Gerard na murebaga hariye n'umutambukanye we na famiye ye abantu b'abakapu bose uwo president yavuze ati mwabahanze ndabubahisha kubera ukuntu noneho namwe mbakunze mw'abana banjye mugomba kwicarana n'abakomeye kabisa ariko noneho by'umwihariko twe twari tumwegereye
twari hafi cyane harimo ndenande abahanzi se ni benshi cyane ego baba wibuka abahanzi benshi ba Bruce Melody ba Bulldog Fireman Uncle Austin DJ Pius even nashyize na ka video Bruce Melody twaririmbanye power ni bose na ba Kenisa benshi kabisa babu no yonyine bavuze Yozekimana arebigira avuga ati rwayo. Ciao. Tesha aho ngaho byaranze kandi. Wewe nanini. Yeah. Ahubwo. Nagufashije yuko rwose ko ibyo umusaza azanye bidataha gutyo. Aho ni sawa cyane. Aho ni sawa cyane. Ya dushimishije pe. Cyane umutekano noneho especially ku bahanzi. Wari top. Situ yari hari. Baba sore njye numva babasaje abaso abakobwa metere byi ubundi city ni njye uburamo niho nyine uburamo mu maboga ari nyine ni just ni njye uburamo na babu na ujomba urafite ibintu byangombwa byose byo kujya muri city ariko rewe ubwana gisaje nicyo cyonyine nahita nkuru wa yahita kura kwira ngofero nayambara neza ikamfiti kabisa ako mfite uburyo nabwo nkora muri amateka eh nubundi igikumwe ngishyira kugipfunza kabisa yego hari isaga hano hanze ngira ngo sinzi nimba urabibonye ubwo his excellency yari kwiyamamaza butera Norris yafashe jambo amusaba yuko abahanzi batuye muri Nyamata cyangwa se muri Karumuna yaza bazamusura bagataramira inyambo byaje no kuba hanyuma bajyayo ariko hari ikibazo cyuko hari abahanzi ngo hagiye kina music gusa nyine sisi bahari ya nyine ariko bwiza bahariya undi nange uvana gara umuhanzi nkanabwiza ni haba nibyo byateje ikibazo rukumbo ura rero reka mwereke umuntu ufite ikibazo kimeze gutyo ntago ari umunyarwanda uri pyo bwiza Norese yahamubereye neri ngabo yahatubereye abahungu close papa mukuru twaririmbanye igikumwe yahatubereye umu producer yahatubereye Clema Kina Music yego ngubwo nibiki koko bindi bya ariko nubwo bahamubereye okay ntabwo ari wabivuze ntagari bwiza wabivuze ibyo ibyo baganiriye twabibonye last night ko tugomba abahanzi kujya twubaho kandi koko rwose mwaratuvugiye mama mukuru na papa mukuru ako ndatekereza ko ibyo atari byo bintu twagiye gutindaho nonese ko ari Norris wabyiyakiye n'abandi nabo babyaki none ibaze ko baba bari kuvugamo ngo yitwaje ngo abahanzi batuye ngo inyamata ngo arahije ngasunikira Mokina Music yonyine bakabivuga gutyo rana ibyo ngibyo ntibyabindi abana bavukana ngo mama ngo akunda uriya ariko se mu gihe mu byukuri udahari igiti ntikimubwe ese ubundi wabona nabyiza aribere muri gahunda ze ese gahunda barakisha kujya kubona umusaza atubwira ati noneho ngaha nawe nize Imana odo nawe ngwino nawe runaka muze mbakaraga ka round tunaganira tunareba ese bimeze kwa majwi ari kubarwa ubura ko nawe ndi muhanzi nigeze numva ngo kucyo tumiye bari ngo ngiye utantumiye nuko ngo twese na twabere icyarimo mu byukuri na Bible iravuga harabo Jesus azaza agasanga bari maso hari abazasanga basinziriye ahubwo ngiye w'ikintu kimwe ngiye gushimira president nuko yitabira ubwo butumire ahubwo none ukuntu imvugo yo kugira ngo dutekereze ko avuga ibintu bijye mu ngiro ahubwo kugira ngo dutekereze ngo kukikana ka yavuzemo dutekereze ko nibura nabandi yabaye ese umuhanzi mugenzi wanjye yasabye ubutumire chairman yitabiriye ubwo butumire erika da bamusanze mu rwuri we ahubwo bo niwe watumiye yarabatumiye eh hariya ni mu rwuri kwa muze yaranabagabiye yarabatumiye nuko ngo yumvishe ubusabe bwa yego none se ubwo ngo koko mwaka byaramwe Isukugora. Kina Music nakoranye nayo.
ahubwo bahambereye nge ni mwishisho y'umuziki muri rusange ubu ni ikintu ndi kubona cyuko umuziki wacu utembere niba dushobora kuba twabwira president nyaboneka hari ibiganiro twakwiganire akanaba akadutumira ninga urumva atari ibintu biryoshye cyane kuko nibi cyo Knowless abonye today nanjye sho nzakibona ahubwo twishimire iyo ntambwe yewe ibintu by'amateko ariko byo ku yindi side ariko kubera iki buriya Kalifa kubera iki nk'iyo muri rugiye umuturage ahita sohoka akajya kurya n'imbere mu muturanye wagiye ni bya bindi byo kuti kuti ha icyubahiro we kugiti cyane nimba ari twese nta kibazo yewe nzi ko Kalifa ni govinda mbayo nta wundi muntu uzaza ngo abenge ni ukuvuga ngo place yanjye nobody can take my place ahubwo njyewe maranira yuko ngomba kuba wa mukarfani kuko imana yasize amavuta yego nta ibyo kureba ngo mu baturanyi ngo kuri Clement ngo yungungu yajyanye ngo kina music gusa oya oya kabisa cyo undi akarifana afite positive mind energy niko yabimeze kandi wasanga wa mugani niyo nabwiza ajyayo twari guhita tuvuga tuti none setiri kanaka reka tuyigahanga ati si hafi ya nyamata kuki batamuje njyewe ndashima ibyagezweho ibyabaye ibindi byo I'm not with them kabisa amazi imitsi mu muryango kabisa Courage. Irimo Marina ikaba irimo Intore Masamba irimo Tom Close irimo Uncle ikaba irimo umuntu bita Fireman ikaba irimo The Nature ikaba irimo nanjye kabisa urumva ukuntu iyo projet iremereye suifite DJ mu none ifite ishusho ba yacunze baramfunze nibwo yayisohoye ese ubikintu kibabaje ndawe twicye turayipangana arambwira ati ahantu habuzemo umuntu bita Intore Masamba gafa ntabwo byabisa neza nuko turamutigita umusaza none n'imfura cyane Masamba n'imfura cyane ntabwo ngiye mu by'ukuri nakubeshye nari nzi ko ari bungore ariko nanjye nakwibuka ko ndi Kalifani Govinda ibyo ari byo byose umuntu muwumvisha indirimbo bita Pao akumva too much akumva arazi ikintu yasabye ni ukumwohereza sampo nyumwohereza sampo yahise ambwira ati ejo sayi hanyuma nkabona gushimira umuntu bita producer yewe honestly brother ibyiza biri imbere n'umugabo bita AB director AB apana Godwin niwe Godwin niwe Godwin AB Godwin AJ Poli Kabaka for me kabisa bro you deserve much respect kabisa ni wakoze iriya video cyane wenyine uwa peke buriya ntabwo wabyumva ngiye kubera ko nasize iriya project tuyipanga twarayitigise nasohotse bakimfungura ngereze mu rugo mbita njya kuri YouTube ngo nyirebe mbita muhamagara ati video mwarayikubise kubw'amahirwe mu bantu bari behind iyi ndirimbo kabisa Tom Close Intore Masamba Austin na Marina niwe muntu wampaye igitekerezo cyabo Fireman we ni umujama wanjye umuntu bita The Nature we ni petit frère The Nature narabikunze ko yagiye harya The Nature nta site irimo yagiyeho kwamamaza wewe ntabwo yagiye kuri site kwamamaza okay ni sawa cyane ni indirimbo yagize success yayo mu buryo bwayo wowe uyikora watekerezaga amafaranga ahubwo nge natekerezaga gushora amafaranga muri icyo kintu urumva njyewe ni amafaranga yanjye nashoye mu mpano ngiye guhereza umuryango urumva rero icya mbere ntabwo natekerezaga amafaranga ahubwo natekerezaga ko impano yanjye iri bube iri y'umwimerere y'umwihariko yego yego ni sawa cyane urumva ko abahanzi bya bintu bamenya ku cyumweru twakira abamenya aratubwira ati twipanze akazi atabe influencer abahanzi twipanze akazi ku buryo
mwebwe mutekereza ko hari umwe influencer okay harimo bamwe ba approachinze barabwira ati muze tari ka benshi twipanza akazi ti kandi n'ukore urukundo dukunda umuryango n'ukore urukundo dukunda igihugu n'ibindi byo bitandukanye ubundi igihugu kigwamagaye ubugomba kwita umugani wa mami wanje tantine mama utera jane igihugu kigwamagaye mwana wacu mu ruhango sha none dode ni ahambere yese dode rero igihugu kikiguhamagara ugomba kwitaba kandi noneho umubyeyi wa mbere ni igihugu cyane ni umubyeyi wa mbere ni igihugu kandi noneho moteri y'igihugu n'abayobozi beza akantu kararemereye akabazo nshaka kubaza kuko ariwe muhanzi uri na hano kuki ntajya mbona umuhanzi witoresheje nko kuba umudepite nkakura muri Uganda babikora ugasanga ba Eddy Kenzo bari muri politike buriya rero muhanzi mwiza ubundi ntago yakivanze muri politike cyane ahubwo yafasha politike oye none se umuminisitiri uriho agakora iki ko n'abatuyobora neza ibyo ni inshuti y'abahanzi rwose ndetse n'urubyiruko ngaho reba minisiteri yose uhere ku intebe kuzamura uzi impamvu subwo nari mbivuze nari ndi kubivuga kuko umuhanzi wazi struggle z'abahanzi bagenzi be akamenya n'uburyo akemura ibintu mu buryo bworoshye oya barabituhabereye pe mboneraho no gushimira na minisiteri yadufashije gukora ama video shoot y'izi ndirimbo nko kubona stade ni minisiteri ya siporo urumva rero kubona iyo minisiteri kubatwara by in touch sinumva ko biri ngombwa cyane yuko umuhanzi ari bujye muri politiki ahubwo umuhanzi yaka bashije nibura kuririmba ibyo politiki yagiye ariko buriya cyangwa akanenga cyangwa agashima buriya ubumva minisitiri w'intebe akora nk'iki minisitiri w'intebe nyeka yuko ari umuntu wakabaye just position ye mu gihe president adahari niwe muntu wakabaye atwitaho numva yuko ariwe kiganza cya kabiri cy'igihugu bitabara aba urumva ko nimbe nawe utandukanye na Brenda nabibaje arambwira ngo ngabashinzwe ngo intebe nyine ngabaministri bane bazajya bicara gahunda zo kwicara kandi nyine ngo ministri w'intebe ngo izangiritse mu mashuri ziko nga ministri w'intebe mu gihe president yagiye mu butumwa bw'akazi yagiye kutubera ahandi hantu hirya no hino niwe usigara ari kwita ku nshinga hari n'ibihugu byinshi bitagira president biba bifite twere ku president ari papa imfura ni ministre kabisa buriya n'abahinde ntago bagira president bagira ministre w'intebe ni w'uburi ako bari nyeke ko bari muri zangoma za cyane oya hari abantu benshi cyane bagira ministre w'intebe kuko abantu benshi bagira ministre w'intebe baba bafite systeme ya cyane yego nko mu Bwongereza ntago nabo ntago ministre w'intebe niwe kenshi niwe uba ari nka perezida ya ni sawa cyane hari abahanzi benshi wenda bakoze ibihangano byagombaga nyine nabyo kwifashishwa mu kwamamaza ariko ntibyatoranywa ni iki kintu wababwira ndabizi yuko no kuba barakoze icyo gikorwa ntago bashaka ko indirimbo itorwa ahubwo washaka ko ubutumwa bugera ku banyarwanda nkeka ko izo ndirimbo ariko zarakinwe hari nk'indirimbo ya Mitsutsu nubwo itatu ariko yararebwe cyane kandi yarakinwe hari n'indi ndirimbo y'umujama wanjye bita Jado nkeka yuko mu bantu be bose bicaye muri classe hagomba kuboneka mu wa mbere cyane n'uwa nyuma bivuze ko uwa nyuma yaciye nk'amabere ahubwo turafata ibya mbere nyine niba uri umuhanzi nanjye ndi umuhanzi niduhurira kuri field nyine ubwo turahangana cyane ndagukubita koko ni ukuvuga ngo ahubwo bimuhe imbaraga yuko next time noneho azakora iyindi ni sawa cyane hari abantu benshi batekereza ko zino ndirimbo mwakoze bitewe n'ukuntu ari nziza ngiye nk'urugero nk'iriya igikumwe wakoze ni indirimbo niyumvira n'ibere no mu rugo uzi ko diziya ntakubeshye nibwo habonetse indirimbo nyinshi indirimbo 400 zirenga bari butoremo indirimbo 40 akoze ku buryo kuko nta rugo rutagira umuhanzi indirimbo 400 ahubwo abantu baririmba
kabisa bavuga iminyato muryango kandi koko uri umuhanzi mwiza dafite akango nono nyeka yuko sha niyo wabuta utagira gutya ngurebe wa kwihumuriza cyangwa kanihumuriza numva pe kuko urwanda aho rugeze biroroshye guhita ubona inganzo inspiration nyine irakubangukira none nyibonire ya state sivuga se aha ni mu Bwongereza kabisa ni muri Espagne ni mu Buda ni hehe ko mbona na mahoro stadium kabisa urumva rero nta kimuntu yanenga ziriya ndirimbo turekere kuzikina cyangwa nta kibazo gukomeza tukazicuranga zakomeza zigakinwa kuko nago nta limit iriho ahubwo izindi ndirimbo nazo tuzasohora zindi zisanzwe z'iminsi isanzwe niziba nziza nazo ziza ariko nyine nkeka yuko twakoze indirimbo koko tuvuga ati ni ibihe byose nahanze gift y'ibihe byose kamem y'ukundi umuntu muhe icyo ukana ukanikoreramo nenge kubaza ubona izi ndirimbo zo kwamamaza umuryango zigira viewership nini kuruta indirimbo zisanzwe zose ariko ni ndirimbo zose ni ndirimbo results zuko ahubwo kubera ko tuba ukinwa oya ntago ari views nta nubwo tunakora izi ndirimbo kubera views ahubwo no gukora ikintu tugikora chairman niba nge ngiye gukora indirimbo ndavuga ati ese indirimbo chairman ari buyumve avuga ati umuhungu wanjye koko yitonde iki gikorwa kandi noneho usibye nibyo urabizi ko bigira igihe tugiye kujya muri icyo gikorwa nyirizina niyo mpamvu nyine za ndirimbo ziharira ariko niba umuntu areba no ku mibare ubona ko zirebwa kubera yuko nk'ubu ngiye kuri chano yawe haherukagaho tap and go imaze amezi 8 ifite 1590 igikumwe imaze ibyumweru 4 ifite 1400 so urumva nubundi nabwo ziranarebwa nubundi mezi bazigomba no kureba nabandi bahanzi banafite n'amazina basohoye indirimbo zisanzwe ntizashimaho igikumwe kiba igikumwe barasubira muri studio baravuga ati ira ndi nyuma ya kampeni ni sawa cyane kandi bafite amazina aremere bari banafite amahiti ariko kamwe mu ndirimbo z'umuryango nyine zari z'umuryango twarazitondeye kabisa ni sawa cyane ntabwo kiba kiri ku ruhande rwacu ariko uvuzeho gatoya kuri results zabonetse cyane ko mwanagize uruhare mu kwamamaza umukandida wa RPF niki bavuga ku mibare imaze gutangazwa nubwo itaraba official mu byukuri ikintu navuga ku mibare imaze gutangazwa ubundi yakabaye ijana ku ijana iyo official nibura ariko mu byukuri umunyarwanda yatoye mbere yuko ajya gutora kandi nkeka yuko urebye aho FPR ku y'igihugu nayo kigejeje n'amateka igihugu cyanyuzemo ntago niyo waba urinjije nyine udafite ubwenge yego nibura wanagenekereza ibi bintu uburyo bimezemo none ndabona ko ejo haca ari heza cyane nkurikije aho u Rwanda ruvuye reba nka stade yo muri 1994 urebe na stade y'iki gihe yo muri 2024 yego zirahabanye ni ikintu kikwereka rero iterambere turimo umunyarwanda asigaye ageze hose ku isi ari proud yuko ari umunyarwanda ibyo byose rero ni ubuyobozi bwiza abaturage beza rega nitunashima n'ubuyobozi tujye tunibuka n'abaturage cyane tuzi gutora tugatora nyine ubuyobozi bwiza kandi butubereye ntekereza yuko aho u Rwanda rugeze ntabwo ari u Rwanda rukiri mu bintu by'amoko ni u Rwanda rw'ubumwe demokarasi n'amajyambere ntabwo watera imbere ufite twatwango n'unwa kuronse ngo kumbona ngo bariya bande as long as ufite amahoro uri kurya wambaye neza uri kurwana n'iterambere birakunda kandi ufite amahoro koko iyo uhagarariwe n'intararavu uravoma bro narabibonye kabisa buriya bino twivugije imana amahoro buriya kenshi iyo umuntu afite ikintu ntago abaza agaciro kayo buriya amahoro ushobora
hari ibihugu umuntu yubaka kagira na miliyari mwana kubaka nka etage ya miliyari z'idolari ariko ntasinzire ikagwa bakayigusha bakayisenya bro. So urumva rero amahoro buri n'ikintu kiba kidasanzwe yabonekereza yuko tunafatiye hano hafi nk'ibihugu bikomeye bitwigisha ngo ayo mahoro ntayo bifite cyane ahubwo twebwe ikintu kimwe na giraho inama urubyiruko n'umunyarwanda wese aho ari abo bazungu batubeshya nabo nta mahoro bafite kabisa kuko intambara hirya no hino ziri ku Trump baramurasha ari kwiyamamaza kandi ibyo twe mu Rwanda ntibishoboka no muri Afrika sinzi ko ibyo bintu byari byabo no muri Afrika ubundi abanyafrika tugira umutima kandi tugira n'urukundo usibye yuko ari abantu nyine bashobora kuba bavangirwa n'uwo muntu kubw'indamuze zinda ariko mu byukuri sha ayo mahoro batwigisha ubwo twe nitwe tujye kuzafata ikaramu nyakubaha President Paul Kagame basagurire ufata ikaramu ubigishe bicare bige kubera ko ayo mahoro batwigisha n'ubwo bumwe ntabwo bagira yego ni sawa cyane karefa no bwinje ti yangi ariko reka ngubaze baba akarwanje gusasira agiye kundibura aranje gusasira aramahoro okay sa ubu none wamenye kuvuga ko ubuzima bwe buri mu biganza by'Imana ubundi nari mbizi kubivuga ariko hari ikintu bita kuvugishwa nibyo eh buriya mu cyongereza navuze kiriya nicyo nishi eh nuko ngo nari ngiye kuvuga ari cyongereza cy'abanyamerika akaba ni cyongereza cy'abongereza nuko ngo abongereza bavuga my future is in hands of God ariko mu cyongereza kindi kiri muri dictionary y'abanyamerika bavuga my future is in God's hands no wabivuze gute cyageze yakoze mix yewe nuko ngo nabanje gains hands God's hands yabaye ku itariki mu ijoro ryo ku ya 14 na 15 yani kabisa babasha kumwihanganisha no kumwihanganisha twabwiye ko kandi abahanzi batandukanye batangiye gusohora indirimbo zivuga insinzi barimo no puja nyuma y'igihe kirekire aherukaga gukora indirimbo yagarutse bose mukuru yaririmbye noneho yaririmbye indirimbo yitwa urikumva insinzi ya Kagame arangije ashyiraho ko ari afro gako kandi uzikuntu bari kuganga afroga ko niyande niyande ariko si ibintu byacu niba ari byacu n'ibyacu abanyarwanda ni bya twese irira ngo nguyo njyana ngo ngo ninge wayizanye which is good mwazanye ikintu ahubwo kikifashisha ngaho ni biba ari sawa cyane sinzongere kumva intambara hagati ngo ninge wazanye iki kintu ahubwo nongere kumva tuvuga ati cya kintu nazanye cyagize kwifashishwa niko nyemye mbyumva nawe ni nabyo cyane nabyo cyane nanjye ndazana I can fly eh uzo kuyibringinga na ukurikije aho Rwanda rwavuye twarutse no babantu bavuga ngo abasaza barashaje ubu nibwo rero umusaza aryoha umusaza ni ukuba ngo umusaza aryoha akuze cyane sibyo umuntu niba yaratubaye hafi uzumve inzu y'ibitabo ni basogokuru kabisa ko nibo batubwira amateka ko nibo bantu nyine ba ni narabibonye barabonye byinshi twebwe tuba turi ku umusaza wacu nakomeza tuyobore natwe dukomeze tugende yego Brenda watubwira no mu yandi makuru twabwiye abantu nabwiye ko Johnny Depp ari mu rukundo n'umukobwa arashinya ka 2033 kuko umukobwa afite 28 Johnny Depp we afite 31 hanyuma nange kwisazura ikindi nuko nawe sumvishe kare amafaranga ugomba gushaka amafaranga ariko abantu bose bagira inama amafaranga bro aba bano ba papa ni byiza ukuntu bari kwita kuri bashiki bacu tungana wamwumvishe ni byo ariko kuno muri biratugarukira kubera ko
Nibyo ndi kubambira tugarukira. Kuko twese turasaranganya. Cyane. Uwo mukobwa waye kuri ayo mafaranga nanjye amaho. Nuze kari kwa ufite sheri wawe akajya gucinya nyuma ku musaza akamuha ifaranga mukabisangira ntacyo bya gutwara. Ntabwo bishoboka ibyo bintu ngo. Ase babu ntabwo wabonye. Ntabwo yabishobora. Iyo mbarnye ndabana umugani wa bana. Ubwo ashatse kuzana utwo tunagenda gihe. Nagonye message y'umu type wandikiye umushuga dada aramubwiye ati ngo none se kwa muhaye amafaranga ngo none ndi muhaye amafaranga ntabwo yamaye arimo kumurega ehe na none nabwiye ko ikirego cya Alec Baldwin cyakuweho yino mu kinyo wa filime bakoze impanuka ubwo barimo bakina filime 19th century western rust arasamo abantu babiri aho mu gace ka Santa Fe mine yego witwa ya Santa we yahise yitaba Imana ku muhanda bararasana buri munsi akaza kunyigisha amahoro biremewe gukoresha nuza imbunda cyangwa intwaro iri muri filime ubwo yarabyibagiwe we yararashe kumbe n'imbunda arasamo abantu babiri umwe yitaba n'Imana undi tugakinisha gani tutari abasirikare gani ni zaba nta mwana buherera ku kabari wajye we yari ikintu cyakora cyo nari nyirwaye mu nkuru y'ubushakashatsi umuntu akwigisha ikintu atazi ape kabisa ngo amahoro ngo demokarasi human rights ngo demokarasi kandi wirirwa ufite racism eh ubu ngubu nabonye ngo ikipe ya Argentine iri kwibasira umuntu bita Mbappe ariko bazana amakano ka racism wowe uri kutwigisha yuko human rights umuntu ari nkundi warangiza ajye umwira baratari kuri wa muntu ntako dusa bakamufata nk'igikoresho ashobora ko ari ingagi n'inkende oya aba Vinicius muri Real Madrid n'ibyo se bibazanye na bya bintu byahagana ruguru cyane nabyo batwigisha ntabyo baturusha ahubwo tubazaze tubigishe se buriya kalifa nsingira amatsiko buriya wemera inyigisho zo kwa padiri mu bijyanye no gushakana ibyo icyo Bible imbwira na amategeko 10 kuyakurikira kandi amategeko 10 narayasomye na hantu ngewe nigeze numva ngo umugore arongora umugore oya pani cyo ngicyo oya kuri nyine padiri nyine ari byo bagenda bazanamo byabo padiri akwigisha umubano oya padiri akakwigisha umubano atarashaka umugore n'umugabo kandi batazi wagwane atazi wagwane abazashaka icyo Bible we ari amategeko 10 kunda mugenzi wawe nkuko wikunda wite ku rugo rwa biri muri Bible nawe nibyo yasomye nibyo yafashe mu mutwe kenshi nibyo yafashe mu mutwe ni sawa cyane ntabwo igihe kiba kiri ku rwanda rwacu nk'uko nahoze mbivuga ngira ngo ni naho ngaha tugiye gusoreza ikiganiro cyacu kubera ko amasaha aba yageze kandi na gahunda zimwe zigomba gukomeza za televiziyo nshimire Brendan nshimire DJ Moon nshimire Carfan ndetse n'abandi batumirwa banyuze aha ngaha gahunda za Isibo TV zigiye gukomeza wakurikirana Isibo kuri app njyewe none ngiye kuba umukandida wo kwamamaza application njye nayo idawunilodinze Isibo irakora perfectly ku buryo ushobora kureba ikiganiro cyari cyose Isibo kuri ujya muri Google ya Isibo gusa ujya muri Play Store ukadawunilodinga Isibo cyangwa App Store cyangwa App Store ukadawunilodinga ubundi ukajya ahantu hose uzajya mba nibere single bro reka reka kuko niba ufite akantu k'ubunebwe ariko nyamara Isibo namwe mwicaza abandi bantu biga bari kwicara batiga ni sawa cyane gahunda za Isibo TV zigiye gukomeza n'ibindi biganiro twe tuzasubira ku munsi wo kuwa kane Babu Rwanda Brenda we love you Govinda Kafan komeza twenjoying in sinzi God bless you The Choice Live.